Diago TV show twakiriye umuraperi rekatangire abibwira mu buryo bwa kiraperi. Ndimo fresh Mohamed Tycoon igige mugerwa pundi cast ambikora fast nkava ngirangi abahete vigo yababyumve zagafata buce kibatuze Kigali Rwanda ino capital rwa pirazugwe mwuje mu rwa nahawe impanuro numwe mu bakambwe nemera cyane nyambwiye cyuko ijye mutabonye mutajye mwemera chap chap believe da because you need da urukundo rw'umufana Runera kagufu bang aba competitor baninya kubinga kibamba datwika ngabavutura muri beat mirongo nkagegera nyamuka tondika cyane mu camera fresh gende urya ngende kuvanga irange when ifasha kubigwa mu fresh yeah nta wundi ninde tia boy tycoon man yeah tycoon degree tycoon iryo zina ryaje gute iryo zina arabizi nk'abasani n'umundi genda wita utuzina iyo gitangira kumva ne dufashije nyine tukiraho ako iryo zina niyise nkumva ko iryo zina ngomba kwitwa Tycoon ubundi nabikuye ku ijambo ry'icyongereza n'ubu ni tycoon rivuga umukungu ariko nk'umuhanzi ubugomba guhita urihindura uburyo ryanditse kuko hari undi muhanzi ushobora kurigira inspiration akaryita nawe ariko akaryandika mu bundi buryo butandukanye hanyuma wowe ryanditse gute just spelling it iryanjye mu kinyarwanda ni ta na a na ya na ka na u na na hanyuma ubundi mu cyongereza ndumva harimo c na double o ni t y c double o n umukungu hanyuma rero winjiye mu njyana ya hip hop mu njyana ya hip hop winjiyemo mu mwaka sinakubwiye ngo nanjiyemo muri mwaka ntabwo mbyibuka neza gusa natangiye igihe Tuff Gang yazamukaga nibwo natangiye kumva nkunze hip hop za 2009 nyine nzumva gutyo biraho nyine bisanzwe nk'abandi batura Rwanda bose icyo gihe yarumvikanaga mu matwi y'abantu benshi nkora numva nyikunze biraho bisanzwe nta gitekerezo nifite cyo kuba narapa kuko iyo umuntu ari umwana afite utundi talent agiye afite ntabwo agenda amenya izindi talent agiye afite so nyuma yaho niga superior ntarubwo ari kera kabisa 2014 nibwo natangiye kuba natekereza kuba nakwandika punchline zanjye ndabyibuka nagiye muri studio bwa mbere n'undi 2014 mu mpera ya natangiye guperforminga ku stage 2015 nyine ku ishuri niki mu muraperi bitabiriye East African Got Talent ntabwo byari bisanzwe cyane kubona umuraperi kuva mu gihugu cy'u Rwanda wenda ajya muri Kenya gukompeta n'abandi baraperi bakomeye bavuye mu bihugu byo mu karere k'Iburasirazuba ibyo ngibyo reka tube tubereze kubivugaho gusa ndakwibuka muri East African Got Talent 2014 winjira rero indirimbo hereyeho yari iyihe ni indirimbo yitwaga ngo Dance With Me yari hip hop ariko yari new school mukuntu yari akantu karirimbitse mukuntu nuko nakibuka neza ko aravuga ngo icyo gihe nitwaga Eva Bruce kuko amazina yanjye mundi musanzwe nitwa Bruce nitaga Eva Bruce icyo gihe karimba kavuga ngo kira Eva Bruce njye ndi denta man nigga azikinga hano hose ndakirwa imbyino byina cyangwa ndirimba nizo zituma hano hose banyita denta man nigga dance with me dance with me nuko kari kameza kari freka itu ibindi ntago mabyibuka nawe nkubeshye ni imyaka myinshi ikuntu yavukiye havuka mu muryango w'abana bangahe njyewe mvuka mu karere ka Muhanga niho navukiye niyo mama yanyibarukiye ni naho nakuriye primaire yose niho nayize ya nyuma nuko twaje kwimuka hanyuma umuryango twarimutse tuza kuba hariya Karuruma niho nubwo dutuye niho ndi kuba hanyuma umuryango mvukamo mama yambyaye ndi umuhungu umwe ndi kineje ya ariko mfite abavandimwe kuri papa wanjye ya umva ngo n'ababyeyi bose bariho n'ababyeyi banjye bose bariho hanyuma rero kubera iki mu kuzamuka ko cyase mu kwinjira muri studio winjiye ushaka gukora hip hop ni ukuvuga ngo nakundaga umuraperi witwa Green P Tuff Gang yose yarakoraga ariko nakundaga Green byatari ebantu n'uyu ngubu ebantu papa wankoreye akazi n'uyu munsi nyine yampaye inspiration nyinshi byatari umuraperi ndi uyu munsi hari byinshi namwigiyeho uburyo flowing wenda ashyizemo umva afitemo ikintu cya vibe byatari nibyo bintu nagiye mwigiraho ibintu byinshi nagiye mbimwigiraho kabisa niyo mpamvu nakunze hip hop muri make umuntu avuze yuko Green P ariwe watumye ukora hip hop ntabwo yababeshye kabisa magingo anga Green P wabuze ahantu ari ubu ngubu ntabwo nzi ahantu ari gusa mfite amakuru yuko yaba ari hanze ubu ngubu ari mu gihugu tu mfite amakuru yuko aba ari mu gihugu gusa ahantu akuye amakuru ntabwo nzi niba hizewe neza gusa ashobora kuba hari kabisa aho yaravuye kugira ngo abe ari mu gihugu cyangwa se aho wakwita hanze wowe hari he musaza semeruka ari Madrid tu Madrid iyo umuntu wakwinspiraga cyangwa watumye winjira mu muziki cyangwa watumye ukora ikintu wumvise ngo ari mu bihe bibi nkawe byakira gute ni ibintu bimbabaza ariko nanone
nibuka ko ari ibintu bibaho n'utari umuhanzi burya bimubaho burya baravuga ngo umugabo mugaseka imboye ariko nyine ntago ari ngombwa ngo twese tuzajye mu bihome cyangwa dufungwe ariko nanone tuba tugomba nubwo nyine hari ibihe bibi bagiye banyuramo n'uyu munsi wenda bakiri gusiragoringa banyuramo bituma twebwe nka generasiri inyuma tubona ko byabagizeho effect kuri kariyeri yabo tukumva ko twe tugomba kugira ikintu duhindura kugira ngo kariyeri zacu turi ko zagera imbere neza hanyuma kugeza amagingo ngo ufite ibihangano bingahe kugeza amagingo ahe ibihangano ufite ni byinshi gusa ibyasohotse byagejeje ku banyarwanda ni manem papa sukari na mamari ya nizo namurikiye abanyarwanda nasohoye kabisa hanyuma muri izo ngizo iyo wavuga uti iyi ngiyi yaramenyekanye mukuntu yatumye abantu batangira kumva izina Tycoon ni of course ni manem kuko nayiririmbyana muri East Africa's Got Talent abantu bose imihanda yose barayumvishije iriya performance nakoze yarebwe n'abantu amamiliyoni n'amamiliyoni mane kuto mu Rwanda yaba Uganda yaba hehe cyangwa Burundi East Africa yose yabashe kumva iriya song manem ya bakubitiremo gatoya Tycoon ndakaze trap ndayitanaze abatanzi mumbaze nk'ugikuzo bikaze muri game DV kandi burya samahe ndi ngapaka mu kazi gwa baritse mu mitima mfite ikaze mahome game ni ho mu rugo kibuga cy'abayi fonkere zigize intare wapihindura ibara hinduka ibiganiro wo gusenya rwap ntega amatwi ntugo twe nifunze umukandara nana hatamagara menye ikipu hatana ndakaze mwihangana kubanyagwe ninota riba ko nyina kata homi zanje mu nyumva hip hop ni jamu vandu gwa gwenda twagiye bazagoma batwumva HP rwap byanje kunga tumva track turi kamagaze kumiturirwa kasta mu murwa peace ku bafana imitima yanjye yose yondaje ukana ndimo neza byanyabyo ntagutana urashona ntagubu kumva man fit imyuka wabisindu huka peace beat maker sinde kura ntera kuka paka batira ngiye umugeje ku rugamba ndabakunda mwese niga zanjye za mahood niragije giho digi trap n'ubukungu I wanna all of you to say my name call on my name you remember my name ni wumva igisonge say my name igukoze ku mutima say my name yeah man hanyuma iyo ndirimbo wayikubise muri East Africa's Got Talent icyo gihe byari byifashe gute wabonye gute chance yo kugira ngo witabire no marushanwa byabanje byahere mu Rwanda habanje kuba competition mu Rwanda of course na kuko wabonye ko abantu barimo hariya mara bimose barimo hariya nabonaga shoboye byatari kabisa ku buryo wageraga ukanagira ubwoba nta kize muri afite icyo kwanga ndakomeza mu indo audition n'iki mu Rwanda rero harabagiye kimisagara ko kompeta bisanzwe imbere y'abajaji ariko nyine byari bimeze nk'umwiherero ntago byigeze bijyanze mu itangazamakuru hanyuma hari nabohereza gutu video ngiye rero noroheje aka video k'umunota baranselectiona tu birangira mbonye ntago narinzi ko bizabera no hanze narinzi ko bizabera nko mu Rwanda bisanzwe nyuma numva ngo audition mu Rwanda nayitsinze ngomba kujya muri Kenya tu Nairobi mwagiye muri Kenya gute waba waruriye indege cyangwa mwagiye na bisi icyo gihe twagiye na bisi gwe n'urugendo rugoye kubera ko icyo gihe imipaka y'u Rwanda guca mu Ruganda byari bigoye ya byari bigoye kabisa ku buryo twagize twaciye Tanzania ariko byari byiza kuko byatumye abantu twari turi kutwajyanye icyo gihe twaramenyanye n'iki tugere tumeze nk'abantu bavandimwe kuko kumara iminsi ibiri ubwo irenga hafi ngo amasaha arenga 50 na uri kumwe n'umuntu ahantu hamwe byanze bikunze mugomba kumenyana twagiye dufite icyo kintu cy'umwe nyine byaranadufashije tugezeyo umuntu wende yabafite information ngaho undata zifite akaba yabasha kumubwira ntabwo ari nkuko wari kugenda ukisanga uri umwe abandi mutigezemo navugana ya iminsi ibiri mugenda muri bus yemen imibereho yari imeze gute kurya kujya muri bus ukuntu byari bimeze batwitayo kuva twavana mu Rwanda baduhaga amafaranga y'urugendo nyine kugenda ujya mu nzira ugira gute inoti 20 ntabwo ari amafaranga make muri ayo masaha ari amafaranga menshi ayo manyarwanda nivuga ngo twaragiye wenda hari ibyo uguze Nyabugogo uragiye ku mupaka uguze ibindi murenze ku mupaka mugeze Tanzania mugiye wenda muhara muhagaze mufashe ibindi murakomeje mugeze Mwanza araboro twagiye no mu bwato main turako man rura rugendo rwari rurerure kabisa nazengurutse isi ubwo mwagezeho mubasha guperforminga me ye twagezeyo hoya ntabwo twagezeho ngo tujye duperforminga haraho bari bagomba kuduhostinga twararaye turirirwa umunsi wose umunsi ukurikiye umenya ariwo twakoze niba nibuka neza umunsi wakurikiyeho ntabwo twakoze undi wakurikiye umenya ariwo twakoze niba nibuka neza twaperforminze nta kibazo na kimwe dufite ubwo mwagiye muri bangahe twari benshi bro hari bisi yagiye mbere twe twari bisi ya kabiri hanyuma abantu bose ntabwo ari kimwe Tycoon uburyo ameze cyangwa uburyo aremetse ntabwo ariko yagwa aremetse hari umuntu ugorwa no kugenda muri bisi iminsi ibiri nta bantu bagiye bagorwa n'urwo rugendo nawe ukabibona n'amaso ukavuga ati ehwana abantu bashize bisi twari turimo twari twe twenyine
bari bazifashe ziri private abo tujyanye mu ishano twe twenyine twa turimo zari bisi nziza amazi zari bisi umuntu ukiryamira nta cyose cyari gihari gucomeka telefone ya wende uri gukoresha internet kuko turenze umuntu uza turenze hariya turenze ku mupaka no byari bigoranye niba nibuka hari harimo wifi nago mbyibuka gusa ikintu nibuka nuko y'abantu udafite agakuterera ngo ugende wumva music cyangwa wazanye imashini ngo ugende wirebera nk'akamovie biba bigoye bro ari urugendo rurerure cyane biba bigoye kwicara ahantu hamwe amasangana gutyo hanyuma mugeze rero experience ya mbere wahakuye cyangwa wahabonye yari iyihe experience ya mbere nahakuye hari ahantu ni ukwitinyuka kugira confidence kubera ko nakoze ibintu hariya mbona abantu bose barabyishimiye numva ko ibintu byanjye byange bikunda hari abantu bazabikunda abandi batari naba ngabo ndiba ndi kuririmbira abantu mu kirimi batumva bakabasha gukunda ibintu byanjye naravuze ndi byange bikunde ngomba gukora umuziki kubera ko mu Rwanda nabo bagomba kubikunda byanshyizemo icyo kintu cya confidence cyo kumva ko nshoboye hanyuma watahukanye umwanya wa kangahe cyangwa byagenze bite waviriyemo hehe nubwo ngo iriya audition ubwo urumva yari iya kabiri hari audition ya mbere yabereye mu Rwanda indi yabereye hariya iya kabiri nabashije gupasinga hanyuma ya gatatu nayo twari kuyikorera imbere y'abajaji ariko ntabwo yabereye imbere y'abajaji icyo gihe byarahindutse bo ubwo wenda umenye bararebye bakabona ni ibintu wenda byo gukonsoma n'iki kongera kubagarura baragenda bahitamo ahubwo abandi bantu bongeye gukora indi audition bo ubwabo bahitamo abo abakomeza tu icyo cyiciro rero ikindi cya gatatu ntabwo nakomejemo n'ubundi muri iyo audition ya mbere wari ugikubita maneme yeah audition ya mbere n'ubundi noreje aka video ka maneme njye ntabwo nagiye kuri kompeta kimisagara yenoreje aka video tu hanyuma ugeze n'ubundi muri Kenya ni wakubise iyo ndirimbo naze ndirimbo n'ubundi yampaye amahirwe ndavuga ni no kubera ko ari ahantu yego hari ukuntu nyine ugira icyizere cy'ibintu byari kwikigera rurebye talent zihari hari ukuntu uvuga ati z'ubundi nshobora kuririmba punchline n'izundi muntu ntibinampire n'iki wenda kangu bite song yanjye fresh n'ubundi ndirimbo zanjye zatembera mbashe no kwipima ndebe ibintu byanjye bimeze gute uko byagenda kose hano wenda nubwo ntakomeza ndabizi nibigera mu Rwanda bazabireba none nibo bireba bumva ari ya ndirimbo yanjye bizampa amahirwe menshi cyane nubwo buryo rero ukubita indirimbo yawe kuvayo noneho kuvayo n'ubundi waje muri bisi kuvayo n'ubundi twagarutse muri bisi kwa kundi twaje abo mwazanye nibo twagarukanye turaza twahe twamenyeranye nyine ibintu twishimye abenshi bari babonye amapasi abanyarwanda benshi bari babonye pasi icyo gihe twaza twahe twajyanye yaba makuru yaba ari za kaza kidzi n'abandi bapeti benshi ba band dance harimo ababyinnyi benshi hari na band nuko nibwo ukuntu yitwa bari abantu benshi bagiye batandukanye icyo gihe rero twaraje tugera mu Rwanda nk'ibisanzwe n'ubundi mu minsi ibiri muri bisi oya icyo gihe ntabwo byamaze iminsi ibiri irenga nubwo icyo gihe ubwo twanyuze Uganda ntabwo byatinze twavuye nk'uyu munsi nimugoroba tugira mu Rwanda ejo nimugoroba n'ubundi ni umunsi umwe twari tuvuye muri Kenya kuva muri Kenya unyuze Uganda uza hano ho ntabwo biba bigoye cyane urugendo rwawe rwa muzika rero nyuma yo kuva muri East Africa Got Talent uraje indirimbo wasohoye bwa mbere nyuma yo kuva hariya ni iyihe ya nayo mfite indirimbo yarangiye n'amashusho yitwa Papa Swari niyo nahise nshyira hanze noneho icyo gihe itangazamakuru ryari riri kumfasha muri icyo gihe ndanabashimira cyane ndanabyibuka icyo gihe naje no kwipimaringa icyo gihe uri gikora kuri TV One wanamfashije nawe ndagushimira nako TV 10 I mean so hanyuma nahise mbona management muri iyo minsi nahise mbona abantu bashobora ko dukorana bagiye batandukanye ariko naje guhitamo gukorana na label imwe yitwa We Represent niyo numvishe gahunda bafite numva nyine twakorana icyo gihe dusinyana amasezerano ariko mu gusinyana amasezerano numva ntabwo nari nkemerewe kuza gukomeza gukora bya bikorwa byanjye cyangwa babasukane narangiza kuyipromotinga neza ariko nyine nta kintu bikwiye ko navuga n'ubundi ngiye muri management izamfasha gukora ibindi bikorwa birenze biremereye ariko ikibazo cyazaga wenda ni ukuba nategereza wenda nk'imbaraga nayitayeho n'iki n'iki numva nyine ni nk'ikibazo hanyuma icyo gihe ndasinya urumva ntabwo bari kuba basinye contract uyu munsi ngejuze ukomeze kuma TV urimo promoting icya gihangano wakoze mbere utazanye igihangano ahubwo wakoranye na label uwo munsi urimo none ubwo ngubwo icyo gihe byaje nabaye nkuru noneho twari turimo twiga ikibuga ukuntu turi bwinjire mu kibuga uburyo turi bukoremo nabo barimo bareba ese ikibuga cyo mu Rwanda kimeze gute kubera ko uwo manager Chance ndagushimira ari muri Canada nawe ni umunyarwanda ariko ari muri Canada icyo gihe nyine urumva ni label yari igiye gutangira kuko bakeneye kumfasha umuziki wanjye ni ukuvuga ngo yari ikeneye kubanza kumenya ibintu biragenda gute hano
urumva nibyo bintu byose niyo mpamvu wenda haba harajemo akanya gasa nk'agatinzemo kugira ngo dusohore indirimbo gusa ubu ngubu mfite indirimbo nshyashya yitwa Mamari Ewana umuntu wese utarayireba yayireba afite amashusho meza ndi indirimbo nziza ya ifite script nziza nyine yanditse neza story nziza buri kimwe cyose ni cyiza kabisa nayo ya niyo project ya mbere ukoranye nawe niba ari we present ni we present cyangwa we represent niyo project ya mbere mukoranye ya niyo project ya mbere dukoranye izindi turi gukora ziri muri studio ariko niyo project ya mbere dukoranye igihe hanze hanyuma mwasinyanye igihe kingana gute wenda ibyo ngibyo hari nk'amasezerano wenda gusinyana n'abantu bikaba wenda mwaremezanyije ko atari ngombwa wenda ko bijya hanze n'iki ariko nizeye ko tuzakorana igihe kirekire kubera ko amasezerano arigiye muyongera cyangwa mukaba mwayagabanya bitewe n'uburyo muri gukorana ariko bitewe n'uburyo dukorana nizeye ko dushobora kuzakorana igihe kinini cyane kabisa ubona bimwe mu byo basaba babyubahiriza ya ibyo mbasaba barabinkorera mu byo bagusaba urabyubahiriza ya nanjye ndagomba kubyubahiriza nduvuga ngo hari nk'igihe wenda hazamo nk'utuntu wenda ugasanga hari nk'akantu ntabwo bibura n'umubyeyi wawe hari igihe usanga hari hatuma umugenda mugongo nabo tujya ko turabikemura n'ubundi ntabwo ari ibintu biba bikaze hanyuma rero umwe mu baraperi wenda barimo kuzamuka neza umuntu ntabwo yabitindaho kubera impano ufite hanyuma itangazamakuru wenda naryo rikagufasha hari ahantu mu ndirimbo mu mirongo dukubitiye mu kanya wavuzemo ngo trap urayivunnye niba ari urayivunnye niba uyigize gute ubundi trap na hip hop bifata gute wowe nka tycoon niba ngo trap na hip hop kuna ifata se hip hop n'ubundi ni injyana isanzwe ikorwa ubundi akenshi ikunda kuvuga ubuzima ikunda kuvuga nyine ubundi akenshi hip hop twagiye twumva itangira kuza yavugaga kuri tag life akenshi ya ako ko byagiye biza ibintu bigenda bihinduka trap ya nako hip hop yaje kuvamo izindi njyana ivamo za new school hazamo za crunk ziva ngubu harimo trap music n'ubundi yavuye kuri hip hop ya harimo gukora hip hop cyangwa gukora trap music ya nje byose ndabikora yaba ari hip hop ndayikora yaba ari trap music nayo burigirimo ibintu ibice bibiri hari trap music iri hadiko ubumeze n'ubundi nkuri kuri rap ariko nyine ari trap music nyine idundikamo kuntu ya hari na trap music noneho ibiri melodically imeze nk'iyo kuririmba mu kuntu harimo ibintu byo kuririmba cyane hanyuma rero kinya trap uyifata gute uyumva gute abasore bamwe mu bakora kinya trap Kinya Trap nge numva ko ari ririya tsinda ahubwo ntago nakubwira ngo Kinya Trap ngo abayiririmba ko ntago numva ko iyo style ibaho nge wenda abantu bambore niyo myumvire yanjye wenda niyo myumvire yanjye ukuntu mbyumva nge nkibyumva bwa mbere navuze kano kantu ni keza kabisa numva kara soundinga neza mu matwi kumva nakantu keza kihuse no kuba abantu bose bakumva mu matwi yabo b'abanyarwanda bitwa ba Kinya Trap batipe baje bakora Kinya Trap ariko noneho nyuma ngiye nkoze ubusesenguzi neza nitonze nk'umuhanzi uri gukora trap music n'ubundi kuko nari nangiye kugira ikibazo wahura n'umuntu akubwira mwana uri gukora nawe Kinya Trap nkora Kinya Trap gute umuntu ibintu aririmba ntago ariwe nireferaho wenda cyangwa se hari ahandi hantu ahubwo ho nirefera ni state cyangwa abandi bahanzi bo hanze ba John Lucas cyangwa se ba Travis Scott bitewe na state ushaka gukoramo bitangira kuntera ikibazo noneho nkora inyigo neza numva ama interview bariya ba Kinya Trap bagiye bakora numva wenda ngo Kinya Trap ngo ni style ngo twazanye mu Rwanda n'iki ngo ni trap y'ikinyarwanda ariko nyuma nkajya mbona iyo Kinya Trap bavuga baririmba harimo n'abarimba ibiswayire nakumva wenda kubera ko nkunda kumva trap music cyane n'iza South Africa nkunda kuzumva ba Saudi barazikora ba Irish ariko ntabwo bigeze bahindura izina ryayo numva harimo ikintu kiri nka unprofessional to gukora ibintu ugahita ubyita ko ari nk'ubuvumbuzi kandi ari ibihahano wakuye ahandi kandi noneho bariya batipe ni abahanga ibintu bakora barabizi trap bakora barayizi kabisa noneho babonye n'urubuga abantu bose babasha kubabona kandi ufite ibintu byiza abantu bose baragukunda kabisa ndabashimira cyane bakoze ibintu byiza hip hop nyarwanda babongeye gutuma igaruka mu mitima y'abantu cyane kurusha uko wenda yari isigaye imeze mu minsi yashize ewana ariko icyo kintu cyo kuvuga ngo Kinya Trap style nge ntabwo nkemera ko ni njyewe Kinya Trap ni bari abajama ntabwo injyana bakora Kinya Trap bakora trap ntabwo bakora Kinya Trap ntabwo bakora Kinya Trap kireke wenda uvuze ngo Kinya Trap wenda ni agasirina
nuko usanga wenda nitwa wenda nka Bruce muri quartier ugasanga ririndi zina wenda banyita bakanyita wenda nka budunyuri ariko none ico gende ba nitwa gutyo ntago nzagenda ngo mbwire umuntu ngo nitwa ngo ndi budunyuri gusanga ejo ngo ninza no ngiye mubwire ngo ndi Bruce ico giye ngomba kumwibwira ngo mbwira ko ndi wa wundi nubundi ntago babyise ko babivumbuye ntago nje mbyemera ntago nemera ko iyo style bawe kinyatswa bimwe mu biranga baraperi ni nokwivuga ibigwi ndeze no kugerageza ku gushotora umugenzi wawe hatari mu rwango ubukano kanyushaka kudukubitira imistare cyangwa imirongo runaka uvuga ku buryo kinyatrap atari style bazanya ahubwo ari bakagombye kuba ari nk'izina runaka nago nabyita ubushotoranyi wenda nago nabyita ubushotoranyi kuko niko kuri guhari ahubwo hari nk'abandi bantu baje bakora trap music wenda akabikora bakamibaza gukora kinyatrap akatangira bihakana wenda nyuma akagira akabyemeye ko abona ko abantu bose ariko byafasha uvuga ati aha abafana babo wenda niki nta niburira ni soko batananyanga nahagari ngo mwenda ngo mbavuge gusa babihari hari ukuntu hari nabasani benshi bakoze trap music no se Bulldog ni akoraga trap kuva kera bro igeze yumva hindura izina se ese se yarimbaga mu Kinyarwanda n'umundi ntahagari ariko bavuga ngo ni kinya trap style kubera ko yarakozwe kera ngende ndabyibuka kera hari nkankari nk'indirimbo ya Babuta It King nzi ya kera yitwa ngo dusagambe ngo dusagambe yari trap music n'ubundi ngizi turi gukora uyu munsi hako nago byigize byitwa kinya trap kuko nago numvishe nta nubwo nigeze ubuse nkuno mujama wo mu Burundi uno wita oya uno mujama wundi bamwita uriya mutipe wakoranye n'abantu uno mutipe wakora Big Fizzo afite ama trap za konzi ya King Kong zira boro n'ama trap music kandi rimba kirundi kiwabo ntago yigeze ahindura trap ariko avuga ngo ndi kuririmba ngo rundi trap cyangwa ibindi bintu nyine hagomba kuzamo ikintu cya profession bagasobanurira abanyarwanda bakabasobanurira iyo style bari gukora ko ari trap music kinya trap ari gang kuko wenda na gang sinzi niba ikibaho kuko nabonye nyine wenda baratandukanye kubwo impamvu zabo ntago nabitindaho gusa ariko kinya trap style yo ntago ibaho abo kinya trap gang nayo sinzi nako niba ibaho iyo kinya trap gang gusa icyo nzi style yitwa trap music niko nge mbyumvamo akantu gatoya wenda kaga freestyle ariko ubumvisha uburyo ukubyumva nyine tu wenda urashaka amahera ikanguza hudu gakoma wafashe ibya handu byita ubuvumbuzi nyamara reka nkubwire bro ibyo ngibyo guhita iby'iwanyu bro nibyo handi tuvoma hirya state yo wenda numva Travis wowe ukumva abandi bro iyi trap dukora turagize cyane reka nkubarire hari benshi bakora iyi trap hano mu Rwanda kandi babikora neza cyane yeah man bagomba kumenya ko bakora trap nabo barabizi ariko nabo barabizi ko ari trap bakora ntahagari ngomba kwiruka babeshya abanyarwanda tu kinya trap se kera muri primaire nibwo twajyaga dufata agata ugasanga nkanuza nka harya ni timetable ugasanga timetable kinyarwanda nyine kuyandikamo ari binini tugashyiramo kinya wenda sinzi niba ariwe yakuye idea kinya trap ariko bro ntago numva ko wakora nese reka nguhe nkurugero tujye kuba producer bro umusaza Hervis bro ma respect kuri wowe ibintu ukora urabizi n'abanganje nabo barabizi ibyo bakora n'abadizo barabizi ariko ntago biganye mane nese bose bakora kinya trap gute wenda bahari igihe kandi batariganye bose bakora trap music ntago ari byizwe ngo dufate ibintu by'ahandi ngo tubizane tubiye abanyarwanda nitwangiza tubyite ibyacu ushobora gufata ikintu abari innovation ushobora kubona akantu ugakora n'urugero nk'ubu ngubu ushobora kubona ufite TV avuga nanjye kankore TV ariko ntago ninjye uzabuvumbuye TV wenda ni uwa mbere mbonye umuntu ukora wenda niwe wa mbere wari uyikoze ntago nzajya hirya mvuga ngo ninjye wakoze TV bwa mbere ahubwo wenda nshobora kubyita ko ntago nzabihindura izina ngo mpite mbyita wenda ngo ibingibi babyita microphone ngo mpite mbihindurira izina no bizaguma ari TV ahubwo wenda ikintu nzakora ni ugushyiramo akantu ka gakeye k'umwihariko wawe ariko n'ubundi biba bikiri ibihahano n'ubundi n'ubundi biracyari ibihahano ibyo dukora ni ibihahano n'ubundi kereka wenda ubwiye ngo wazanye nk'izindi style runaka yindi ukayihimba tu nk'uko tuzi ko hari gakondo y'u Rwanda iyo ni gakondo tuzi ko hari R&B hari abageze umva arimba gukinya R&B se cyangwa yihindura irindi zina happy bro ibyo bintu ntago ari byo babwire nyine ibyo bintu ntago ari byo dusobanurira abanyarwanda ngiye ikintu nanze ko hari ukuntu uza nyine ugasanga ibintu byarafashe ukemera ugakoma yombi tu ukavuga ati kambe kajya ibwami nyine ntuze ntiteranya n'abantu urumva ariko nk'umuraperi nubwo nkora trap music still n'ubundi ndi umuraperi
kandi akenshi biba byiza uvugishije kuri to ukaba honest akunya ngo ikintu kibe kikuvuna wenda akuzi hari nk'abahanzi benshi mpanzi binavuna mana uzikuza waraye amajoro ko ndirimbo abo bahungu wabamenye n'umuntu ukora trap ukora umuziki none bakubwira ngo uri gukora injyana bazanye kandi ibyo uri gukora ahubwo waratangiye kubikora mbere bro bataraza wenda bari bana hari babikora uko tanabazi kuko nese bamaze mu kibuga igihe kingana gute bazwi cyane si 2018 bazabashayininze cyane abantu ubwo benshi babamenye cyane ugurumva rero bro birababaza mana birababaza kufata ibintu ka uko bitari ibyawe ukabyitia ibyawe hanyuma n'undi uri kubikora ugasanga biri kugenda bimuvuna mu interview turi gukora uyu munsi abatrapper benshi bari muri iki gihugu baranabizi uragenda uri gukora kinyatwap uri gukora kinyatwap se still itabaho haraba jamwe menshi bakora ama trap music ba high vibes bakora ama trap ba Chris Easy ba Ish Kevin nabo barahari abandi bantu bari gukora hari MV faster bari ba K-Shot Twizy maniga bro ibintu ukora urabizi ura mucyama numvisha ibintu akora Twizy numva ni umuhanga mani Rod B Green Ferry nawe ya ndumva nawe muzi shinago mbizo ende byango byo ndese ngiye mbikurikirana gusa mujya mu witwa Twizy afite indirimbo yitwa ngo menyi zanje ewana ariko ni nziza bya kabisa akora trap fresh ewana bro uzi ibintu kabisa hemere rugo ngo muri make wowe ni wowe utinyutse uvugiye aba trappers abantu bakora trap music ni wowe bavugiye ubwo aho bari nabo badushyiriho comment aha ngaha batubwire niba koko ibintu uvuze ari byo cyangwa se atari byo ewana wumva ibyo mvuga atari byo rwose anyumoze bro usiyo stile ya kinya trap ntibaho niwo nguvuga ngo yarayizanye niwo yumva ko kwibaho azerekana izo proof nuri sereka nguye nk'urugero bro hari wenda bwa mbere bazaga bavuga ngo bakushyiramo ngo tundu twa gakondo ariko umuntu wese uri hano wenda ushobora kumva trap zo muri South Africa akumva abajama bitwa ba Saudi ba MT ba Aris akumva mana izi gakondo haba arimo gakondo nyinshi ariko ntabwo bigeze bahindura izina no muri stile ni hahandi ni bihahana ya icyo washyiramo cyose ni kugira ngo n'umundi niba ndi kuririmba ibyo wacu ndi kuririmbira abanyarwanda ngo mugushyiramo akantu kabakurura ako ni ibihano n'umundi nakuye ahandi ntago ari byo nahimbye dusoza rero kuri microphone yawe ngiye guha microphone ugiye kudukubitira ku mirongo ya mamari ariyo ndirimbo igezweho ariyo ndirimbo irimo gupromoting uyu munsi mu itangazamakuru kubitira imirongo yayo nurangiza unabwira abanyarwanda aho bayisanga ndetse n'icyo ubifuza ubutumwa bwawe ku banyarwanda 2020 umwaka wifuza ko kubera umwaka umeze gute hanyuma dusoze Chuti zanje kuva kera mu buto ukuri kwanje ntago nkora mu biro nifunga bu depite nkazana kibon nkazana biyemeye ho mfite ubukaru tukanga umuvinyo tukitayiri joro nyamara icyakubwira iyo ndiyo icyo nkora n'umwanda gusa nk'Europa amatuwareti n'ukubona amafoto nifunze udukoti whatsapp baby ey wiguruka ngo ubonye boss ey kuri zindege stop reka kwishuka jomba kombo je mfata fone ngahamagara mafite bitwenje gusa burya mbandira iyo mubwiye ngo urabiho ndapfukamanga senga nkiyambaza mariya mamari we tuhurize nyogokuru eyi mamari we tuhurize nyogokuru shata mamari we tuhurize nyogokuru yeah. Yo it's your boy Tycoon Degree in indirimbo yanjye yitwa mamari ni indirimbo iri hanze wayisanga kuri YouTube channel ya We Represent Music ariyo rebo ndi kubarizwamo uyu munsi ukeneye ibindi bihangano byanjye wabisanga kuri Tycoon Degree ariyo channel yanjye ukeneye kumpereza inama cyangwa se ikindi gitekerezo wansanga kuri Tycoon Degree kuri Instagram cyangwa kuri Facebook naho ni Tycoon Degree no kuri Twitter ni Tycoon Degree hanyuma tugakomeza tukazamura umuziki nyarwanda urabona ibintu bigeze aho biryoshye ewana kudeshapa ku muntu wese ukunda umuziki nyarwanda trap music ewana bro murakora cyane ndashimira itangazamakuru ndashimira buri muntu wese umba hafi ndashimira buri muntu wese wumva indirimbo yanjye akumva ko yumvisha mugenzi we ewana ndabashimiye cyane nshimira Yago TV show. Stay in touch, bro.